magambo yo mu ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Matayo. Muri icyo gihe Yesu aravuga ati, Dawe Mutegetsi w'ijuru n'isi, ngushimiye ko ibyo wabihishe abanyabwenge n'abahanga ukabihishurira abaciye bugufi, kuko Dawe niko wabyishakiye. Byose nabyeguriwe na Data, kandi ntawuzi Umwana keretse Data, ntanuzi Data keretse Umwana n'Umwana ashatse kumuhishurira. Nimungane mwese abarushye n'abaremerewe, nge nzabaruhura. Mwikorere umutwaro wanjye, kandi mundebereho, kuko ugira umutima ugwa neza kandi nkoroshya. Muzamererwa neza mu mitima yanyu. Koko rero umutwaro wanjye uroroshye, n'ibyo mbakorera ibiremereye. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Bakristu nshuti z'Imana, mu ivanjiri ya none twumvise Yesu asenga agira ati, Dawe ndagushimira. Araturarikira kandi kwifatanya nawe muri iryo sengesho rishimira, anadusaba kumuyoboka agira ati, Nimungane mwese, nimundebereho. Dawe ndagushimira. Mutagatifu Luka yatubwira iri sengesho rya Kristu, avuga ko ngo yari ahimbajwe na Roho Mutagatifu, maze aravuga ati, Dawe Mutegetsi w'ijuru n'isi, ngushimiye ko ibyo wabihishe abanyabwenge ukabihishurira abaciye ku bugufi. Iri sengesho rye ryongeye kuduhishurira byinshi ku miterere n'imikorere y'Imana. Atangira agira ati, Dawe, bigaragaza isano ikomeye afitanye na Se, ubumwe bukomeye busanzwe hagati y'umubyeyi n'umwana, burimo ububyeyi nyine, urukundo n'icyizere, gushyira hamwe no gushyigikirana. Iyo agize ati ndagushimiye, ni nkaho yavuze ati, ibyo ukora byose ndabyemeye, turi kumwe, tubyumva kimwe. Ati, byose nabyeguriwe na Data, ntawuzi Umwana keretse Data, ntanuzi Data keretse Umwana n'Umwana ashatse kumuhishurira. Aha harimo n'ubushake bwo kudusangiza natwe kuri uwo musabano mutagatifu hagati ya Data na Mwana. Uyu munsi Kristo arifuza kudukururira muri iri sengesho rishimira. Ese aho nge nawe turiteguye? Amasengesho yose ya Kristo dusanga mu mavanjiri matagatifu aduhishurira ubumwe bukomeye afitanye na Se, akanatwibukirizamo ko kugira ngo umenye Imana by'ukuri usabwa kunga ubumwe nayo, kuyikunda rwose, gukora ibyo ukubwiye, kuko ari byo bizana ubumana mu muntu. Iruhande rw'iri jambo Data, Yesu yongeyeho ikindi kintu gikomeye, Mutegetsi w'ijuru n'isi. Tugahita twibukiramo ibyo dusanga mu byanditswe bitagatifu kuva mu ntangiriro, tukanabihamya mu nyemezamahame cyangwa indangakwemera ko Imana Data ari umuremyi w'ijuru n'isi, ibiboneka n'ibitaboneka. Ikindi gikomeye kirimo ngo ni uko byose yabyeguriye Kristo. Byose nabyeguriwe na Data. Yesu atwibukirijemo rero ko muri we dufite n'amahirwe n'uburyo bushya bwo guhura n'umuremyi wacu. Ni we nzira, ukuri n'ubugingo, ntawugera kuri Data atamunyuzeho. Iyi niyo nkuru nziza mu isezerano rishya kandi rizahoraho iteka. Kristo, shusho y'Imana nyirizina, basangiye kamere, ni we utugeza kwa Data. Aha ni naho hari ikinyuranyo hagati y'umukristo n'utari we. Abakristo ni abantu bemera Imana bahishuriwe na Yesu Kristo. Iyo basenga babikora mu izina rye, ari naryo bakesha iryabo ryo kwitwa abakristo. Iryo shema Kristo afite imbere ya Se, ibi byishimo, uyu munezero, ni n'abakristo bakabaye bagaragaraho mu maso no ku mutima. Biratangaje kubona harimo bamwe baterwa ipfunwe no kwitwa abakristo, cyangwa bakibwira ko ubukristo hari aho budakora nko muri politiki. Hari abajya bavuga ko ubaye umunyepolitiki w'umukirisitu ubwo baba wenda gupfa. Ukuduhishurira Imana ndetse nawe akatwimenyesha, Yesu Kristo atumenyesheje igaragazwa ry'abana b'Imana b'ukuri koko, agira ati, ngushimiye ko wabihishe abanyabwenge n'abahanga ukabihishurira abaciye bugufi, koko Dawe niko wabyishakiye. Ntabwo inkuru nziza igera ku bantu biciye mu nzira z'isi cyangwa yubahirije imyumvire y'isi, ndetse hari benshi imigenere nyagasani ikunze kubera inshobera abantu. Kubona abakene, abanyabyaha, indaya n'ibyombanzi, abantu batajijutse ibi bisanzwe, abantu basanzwe batifitemo igitinyiro, badakangata, ari bo bagandukira Imana mbere y'abandi, bikwiye gutuma twibaza uburyo dusangamo Imana. Binyibukije ijambo rikomeye Pawulo Mutagatifu avuga mu ibaruwa yandikiwe Abanyakorenti, agira ati, bavandimwe rero, mwebwe abatowe n'Imana,
nimurebe uko muteye. Murasanga kubwo abantu nta bahanga benshi babarimo, nta n'ibihanganye byinshi bibarimo, ndetse nta na benshi bafite amavuko y'ikirenga. Ahubwo rero ibyo abantu bita ibisazi nibyo Imana yihitiyemo ngo irindagize abiyita abahanga, kandi ibinyantege nke mu bantu nibyo Imana yitoreye ngo isuzugure abanyamaboko. Byongeye abatagira amavuko b'isuzugurwa nibyo Imana yihitiyemo ngo ihindure ubusa abiyita imbonera, kugira ngo hatagira umuntu n'umwe wikuza imbere y'Imana. Bavandimwe, aya magambo ya Pawulo arakomeye. Aya magambo twayongeraho iki atari ukuvuga nka Kristo tuti kuko Dawe niko wabyishakiye? Bakristo nshuti z'Imana, dukwiye kwibaza kuki abantu bakomeye, abamaze kwijajara, abategetse se usanga iby'Imana babishyira inyuma, ugasanga abaciye bugufi aribo bifitemo ishyaka. Urubyiruko rusirimutse rwinshi ubona rudakangukiye ibya Mungu. Kubona umusore cyangwa inkumi bajya kwiyegurira Imana biba birimo akantu k'ingorane. Hari n'abatinyuka bakavuga ko nk'umunyeshuri utsinda cyane mu ishuri, ufite uburanga burangaza abandi, ufite akazoza gasobanutse, atajya kuba umufureri, umubikira cyangwa umupadiri ngo yaba yonona ubwenge bwe. Kuvuka mu miryango ikomeye y'abategetsi ngo bivuga kurenga iby'imyemerere bya rubanda rutize, cyangwa se ukajya mu nzaduka zigaragaramo igisirimu gihimbye kurusha isanduku imenyerewe. Hari n'abemeza ko batajya mu misa kuko zibamo abaturage benshi, bagasaba ngo kugira ngo bazabe abakristo beza bajye babaha amateraniro yabo y'abasirimu bakunde batange n'ayo maturo yabo. Habaho kandi no kwiyakira, aho usanga wa wundi Imana yahamagaye imuvanye kure ikamusiga ikamutotoma ikamwitorera, atangiye kwishyira mu byiciro byo hejuru mu budehe, bose akabarebera ku ntugu. Niho hava za mpaka zo kwishakamo abakomeye kuruta abandi, bakicamo abagomba kumvira gusa n'abagomba kumvirwa gusa, bihabanye cyane na kamere shingiro ya buri muhamagaro muri Kiliziya. Haba n'uwo yahamagaye imuvanye mu bikomangoma by'isi, akibwira ko agomba no kuza gukomangoma no mu bigishwa ba Nyagasani, yabona bidakunda agatangira kwijima mu maso. Umubare we yarawubaze nabi, cyangwa se abamuteguye bataramufashije kwiringaniza mutununga. Dukwiye twese kwisuzuma no kwimenjiramo agafu, tukagaruka kuri iri banga Kristo yibukije. Imana ntireba imisusi, agakiza kayo gatangwa ku buntu. Iyaba ari abantu batora, hari benshi baburiramo. Gusa Imana ntireba amavuko, amafaranga, disipline cyangwa ubutungane kugira ngo itange inema. Oya, icy'ingenzi ni ukuza n'umutima wawe wose, ibigoramye muri wowe arabigorora kuko arabishoboye. Niba kandi bye utabishyikira vuba, ntukihitire kubisuzugura, ujye wera uvuge ko utabyumva. Wasanga unabiterwa n'umwijuto wakuzibya amatwi, ukaba utifitemo ubukene buhagije bwagufasha kubona Imana. Abafite umutima ukeye nibo bakene, abafite umutima ukeye nibo babona Imana. Imana ikubwiyoroshye, kandi Kristo nawe ubwe yatwiyeretse anatwereka Data agira ati, nimundebereho kuko ngira umutima utuza kandi nkoroshya. Isomo rya mbere ryumvikanye mu misego y'icyumweru cya 14 ryabitubwiye mu buryo butomoye, tugaragariza ahatandukaniye n'abami b'isi barangwa no gukangatana amagare, gukubita ibiboko no guhondagura ibikweto hasi, bamwe bakandagiza abandi amafaranga bakabasiga ari intwari. Umuhanuzi yagize ati, umwami wawe aragusanze ati, n'intungane n'umutsinzi aroroshye kandi yicaye ku ndogobe. Ingoma ya Kristo yubakiye kuri Roho Mutagatifu, kandi uwo Roho Mutagatifu nk'uko Pawulo yabivuze agiye mu mutima wa buri Kristo ngo amuvugurure, amuvanemo bya bikorwa by'umubiri na bwa bwirasi bivugwa mu maso, ukabuza abantu gusanga Umukristo yuzuye ku Roho. Ikirangantego cye kikaba gusanga Kristo, kwishushanya nawe no koroshya nawe. Igikomeye ntabwo ari mbere na mbere imirimo dukorera Imana cyangwa se imigenzo myiza twifitemo, ahubwo ikibano ubwayo dukoreramo. Iyo nemeye Imana ikavugurura nk'uko Pawulo Mutagatifu yatwibukije, nibwo ubukristo bwanjye buba bwo. Simbe nk'umugaragu uhihibikanyijwe no guca inshuro, cyangwa ngo ndangamire ijuru nk'igihembo nakoreye, ahubwo ngaseruka nk'inshuti y'Imana. Uwo Kristo yamenyesheje ibya Data byose, ngaserukana iyo sura ya Data idusanganya nk'abana. Mu gusoza, kagaruke kuri iri jambo rya Kristo agira ati,
Nimungane mwese abarushye n'abaremerewe nzabaruhura. Nimwikorere umutwaro wanjye kandi mundebereho. Muzamererwa neza mu mitima yanyu. Mu gihe cya Yezu imitwaro yari myinshi. Imitwaro y'amategeko y'Abayahudi yari ikakanye, imitwaro y'ubukoloni bw'Abanyaroma, ibyaha n'inzangano n'amacakubiri mu Bayahudi, urugomo, imitwaro mu mitima n'ibindi. N'ubu imitwaro iriho, imitwaro y'umutima udakeye uremerewe n'inkeke, ahanini ziva mu byaha twakoze, ibizwi n'ibitazwi. Umutwaro wo kwibaza uko ejo bizamera. Ubu turibaza igihe iki cyorezo kizarangira abantu bakongera bagatekana. Umutwaro mu ngo, intambara mu ngo, umugabo akakubera umutwaro, umugore akakubera umutwaro. Umutwaro mu kwemera mu matorero no mu madini. Umutwaro mu bya politike, umutwaro hirya no hino. Ushobora gusanga uhangayitse cyane. Hari n'ababa bakora ubutumwa nko muri kiliziya mu nce zimwe na zimwe, ugasanga bacitse intege. Iyo babona ngo nta musaruro w'igitambo, bamwe bajya batinyuka bakavuga ngo ejo hazaza ha kiliziya, ejo hazaza h'imiryango, ndavuga refamiye, ngo ntaho. Bitewe n'uko baba babona amacakubiri, gutandukana kw'abashakanye kwa hato na hato. Mbese ukabona harimo igisa no kuyamanika. Yezu iyo umwegereye agusaba kudahagarika umutima. Yezu zikoroshya ibintu mu buryo butangaje. Aratubwira ati ntugahangayike, mwemere Imana nanjye munyemere. Ati nyagasani azi ko ibyo byose mubikeneye. Twese azi neza ko umuntu adakizwa no kongeranya ibintu, ahubwo kumenya kugabanya ibyifuzo bitari ngombwa. Iyo tumwigiyeho koroshya, hari byinshi bihita byisobanura, ingoyi zigacagagurika. Nyagasani ni indahemuka, adusaba kumutura imitwaro yacu, ariko ntitugende imbokoboko. Adukorera umutwaro we ujyana no kumenya guhitamo rwose utabivanga. Gufata itegeko ry'urukundo yagize ishingiro ry'ingoma ye, ukarigira iryawe utarigeruye cyangwa ngo urikoreshe wirengera mu bidafashije. Hari ibintu bidakwiye kwibeshyaho. Niba Kristo aguhamagaye ufite imibereho iciriritse cyane cyane mu bya roho, ntabwo aba agira ngo ubigumemo. Aba yifuza kugutangiza ubuzima bushya, kugendana n'abasinzi, abasoresha, ibyomanzi. Cyangwa se iyo kiliziya ihamagarira abakristu kudacira abandi imanza, ahubwo ikabakira bose idaheza, nubwo imibereho yabo yaba inyuranyije n'itegeko rya Kristo, ntabwo ibigambiriye kuregeza. Kristo ari mu banyabyaha kuko yifuza kubakiza. Abamenyesha inkuru nziza ngo bisubireho. Ntabwo abaje kubaha igihembo cy'imigirire idahwitse, cyangwa ngo abakangurire gukoyora byose ngo bazane mu kiliziya. Bakwiye kuva mu isi bakaza mu ngoma ye, kandi akaba ari yo bakorera. Wa mugore wasambanaga batubwira mu ivanjiri ya Yohani, Yezu yaramubwiye ati nanjye nta rubanza nguciriye. Yongeraho ikintu gikomeye ati genda uherukire aho gucumura. Yakobo Mutagatifu atubwira ko Nyagasani akunda umwuka yadushyize. Niba aguhamagaye akaguha Roho Mutagatifu, ni uko aba yikurangije kandi ukazagomba kumwumva. Petero Mutagatifu mu ibaruwa yanditse, ibaruwa ya kabiri yanditse, aravuga ati nicyo gituma abavandimwe mugomba kwiyongeramo imbaraga kugira ngo mukomere kwihamagarwa ryanyu n'ubutore bwanyu. Nimubigenza mutyo ntabwo muzigera muva bibaho. Yezu Kristo uduhamagara, akuhamagara uko tumeze. Umunsi wa nyuma azatubaza ibyo yaturagije, azatubaza icyo twamanuye ingabire yaduhaye. Nimwikorere umutwaro wanjye. Yezu ntatuvariraho ububabare, urupfu n'umusaraba, ndetse anadusaba guheka iyacu buri munsi tukamukurikira. Umukurikira abitekereza ukundi aba yibeshya cyane. Gusa uwo mutwaro nyine uroroshye kurusha indi, kuko naho twababara ntibiba biturutse mu bwikunde cyangwa ubugome bwacu, ahubwo tubiterwa n'urukundo n'ubugwaneza bwacu. Uwaduharanira ukuri tutarebera nk'akarengane tubitewe no kwihugiraho. Imvune zacu zifite igisobanuro kuko duhara amagara yacu kugira ngo ayabandi abeho. Umukristo ntiyikubira ubugingo bwe, ahubwo abwegurira Kristo we wapfuye akazukira kudukiza, kandi kubw'urukundo rwe rusumba urupfu imbaraga akaba yemeza ko natwe tuzabaho hamwe na we. Uko niko kumera neza, niko kubaho, niko kugira ubugingo bw'iteka. Isengesho ryacu uyu munsi rirazamuka risabira abategetsi, risabira abakuru ba kiliziya, abita ku bandi, kugira ngo imitwaro n'imvune babikuremo, babyegereze Yezu Kristo abaruhure.
hamwe na Kristo dushimira Imana yaduhaye umugabane ukomeye ikadutora uko turi nta kiduciye. Inema ya Roho idutuyemo idukomeze tuzatahe mu bwami bw'urukundo n'ikuzo ry'Imana nta n'umwe duhemutsemo. Amen. Maze mbashyiraho ngo mugende mwere imbuto kandi imbuto yanyu igumeho, bityo icyo muzasaba Data cyose mu izina ryanjye azakibahe.